Impyisi n'ihene. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha imvura igwa. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya, ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Ni koko, ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuna murakomeza umugambi, ejo muzizindura." Buracya ihene zose zirakorana ziragenda, ishyamba zirarimena. Bigereje ni munsi imvura iragwa, ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya izijya imbere, impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utwungu cenge." Impyisi iti: "Mpa nanjye numve." Ruhaya iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma, ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Ziragenda ziherayo. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi, natumye abana b'ibizeze, henga nohereze izindi zijye kukuzanira utwungu cenge." Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Ziragenda nazo ziherayo. Impyisi irategereza ihebye, ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereze izari zisigaye, dore ubanza izagiye mbere imvura yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Nimugende namwe munshire umuti wa mperezayo." Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Ewe, ngiye kurora aho imvura igeze, maze nzihamagare zize zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi ibiyanga mu nda, ihibuka mu isenga, ibona Ruhaya irashibura hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma uko yakabikenze, ibona Warupyisi irabutabuta inyuma yayo, ikuramo nayo iriruka. Impyisi irayibwira iti: "Ntunsiga uranjwa." Biruka bimara imisozi, iti: "Genda shahu mpenze ubwo, ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Ruhaya nayo iti: "Tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irataha ifite umujinya, irakariye Ruhaya, uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi, itinda mu isenga ryayo. Igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera ku ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Si njye wagushyikira. Rega noneho Ruhaya, ko nkwifatiye urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze undya uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shawe." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kureba ngo umbeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge nurangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe ntiwivuga se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkanswe njyewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga iti: "Pfume pfume." Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero, hu hu hu." Abahinzi barumva. Baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Si njye wahera, hahera umugani. Murakoze rero nshuti zacu, nshuti mudukurikira buri munsi, nshuti muduhoza ku mutima, turabashimira. Kandi nkomeza gushimira abantu bakoze subscribe. Ni ukuri muri abantu b'abagabo, muri abantu b'ingenzi. Nawe rero ufunguye bwa mbere uyu mugani, kora subscribe kugira ngo umugani utaha ntuzagucike, kuko dufite imigani myinshi cyane tuzabagezaho, iyo waba warumvishe ndetse n'indi utaba warumvishe. Tubafitiye n'inkuru nyinshi zitandukanye tuzajya tubagezaho uko umunsi utashye. Nuko rero inkunga ni iyawe, kora subscribe kugira ngo uko nsizeho inkuru cyangwa umugani ijye ihita ikugeraho. Murakoze rero, mwari kumwe nanjye Mombasa nk'uko bisanzwe. Bye bye.